Nasaba ko abantu bafunzwe bamwe na bamwe bafunzwe ibyaha bitari ibya Jenoside ko bajya bakorera wenda bakajya guhingira abantu bakajya gukora iki kugira ngo abantu bave hamwe bazamura abandi nk'abandi bari mu cyiciro cya mbere bave mu cyiciro cya mbere bajye mu cya kabiri b'abandi bahingiye basarure nabo bajye bagende bivuniwe abantu bafunzwe izo mbaraga bazishyize hamwe bakahingira abantu byaba bizamutse neza ko byazamura igihugu kuko nimba hari imbaraga zifunzwe z'abasore zabasha guhinga zabasha kuvoma zabasha kugira iki zirimo zihanwa kuriya zigiye ahantu zikavomera abaturage nko mu cyaro kimwe nk'abaturuka mu cyaro cya Nyanza abaturuka mu cyaro cya Byumba cyahe cya Gisenyi cyahe bakajya guhingira abantu nko muri iki gihe cy'izuba bakavomera imyaka byaba ari byo byiza byazamura igihugu cyacu imyaka 77 nta nagombwaga kubona pansiyo ni nanjye mukene mu bantu bo nta ka leta ndafata nakanzinye njya no kwaka amafaranga y'izabukure sinyabona nkarekeraho hagakozwe mu nzego ntoya kongeramo akantu k'akamijiro ntabwo babyumva neza ariko ibyo umukuru w'igihugu avuga yaba babikurikizaga ubu tuba twibereye muri paradiso ubu tuba turi paradizo ikindi cyagakozwe nta amashanyarazi arahari amazi bakwiye kongera n'imihanda ni ugukora ibikorwa by'amajyambere nk'imihanda amazi kongera amashanyarazi byose ni ukongeraho byose ni ukongera ntacyo atakoze ni ukongera ku ibyo yakoze tukabisagasira akaguma kongeraho ibindi ariko nka leta nayo igomba kudufasha igashyiramo imbaraga zayo ikegera urubyiruko abafite imishinga bakabafasha kuyiteza imbere kuko baba bahari ntago baba badahari abafite imishinga kandi n'akazi kaba kari wenda ka leta abantu b'urubyiruko bashobora kugenda bagakora bakababwira ati mwaza mugakora bikagenda gutya na gutya ikintu kijyanye no kwiteza imbere ikintu kijyanye no gukangura urubyiruko kuva mu bushomeri ni ikintu cyugarije urubyiruko cyane ubona ko ubukene ari bwinshi cyane mu rubyiruko bagomba kwemeza ibyo baba abaturage babatoreye bakabashakira imirimo icyo gukora kugira ngo urwo rubyiruko rwiteze imbere ubukene burahari kenshi na kenshi usanga benshi bararangije amashuri nta kazi ugasanga n'abatafite amashuri nabo nta kazi basanga akazi ntikaboneka ariko bamwe basanga bavuga ngo akazi ngo ntikabuze kandi nta kazi kariho ikintu cyakomeye kuba ni ko bashaka nk'imishinga bagashakira nk'urwo rubyiruko rukinjira muri iyo mishinga kugira ngo babashe kwivana muri bwa bukene icya mbere ni uko bashaka imishinga bagakora urwo rubyiruko rukivana mu bukene kuko nta kindi kintu cya mbere kibaho abaturage badafite icyo bakora bumva ko ubukene burakomeza kwiyongera kihese kindi bo icyo bazivumburira mu bwenge bwabo mu byo bize cyangwa ibyo bariho byiga ibyo bazongera bazabyongera ariko ibyo dufite twarashimye kubera se baragira ngo noneho azikoreye n'igitebo cy'ibijumba kituzanire yikoreye ikibo cy'ibishyimbo kituzanire natwe tubyishakira ariko